Yes, ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira ya channel yanyu icaho ibintu by'ubwenge bigiye bitandukanye. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe iki? Tugiye kurebera hamwe top 5 y'indirimbo zarebwe cyane z'Abanyarwanda muri uyu mwaka dusoje wa 2024. Ni bande bakoze cyane rero? Don't miss. Icyo ngusaba ni ugukurikira, ubundi nkaza mbagezaho top 5 yacu y'indirimbo zakunzwe. Ese waba wibaza harimo iyande n'iyande? Muri comment duhuriyeho. Ciao ciao, kanze mbaherere ku mwanya wacu wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu w'abahanzi nyarwanda bafite indirimbo zarebwe n'abantu benshi, turasanga Kivumbi King. Kivumbi King nawe ni umwe mu bahungu bakoze kabisa, dore ko yasohoye indirimbo yise "Wait" afatanyije na Axon. Iyo ndirimbo imaze amezi 11, yarebwe na 3,800,000 kabisa. Ubona ko ari indirimbo yagize like 59,000. Ku mwanya wa kane turasanga Tiger B, The Ben. The Ben kabisa, umuhungu nawe wakoze muri uyu mwaka ushize, dore ko amaze gusohora indirimbo hafi zigera kuri enye. Afitemo imwe yakunzwe cyane, ari nayo yaje ku mwanya wacu wa kane, ariyo bise "Ni Forever", yakoranye n'umugore we Pamela kabisa, amubwira ati ni ubuziraherezo. Yarebwe na miliyoni 7, like 92,000. Chriss Eazy, Chriss Eazy umwami kabisa wigaragaje nawe cyane, yasohoye indirimbo yise "Sekoma", iragenda iradukoma koko, dore ko ifite views 1,100,000, irutaho iya The Ben 100,000 byonyine, like 69,000, comment 4,100 kabisa, "Sekoma". Ku mwanya wa kabiri turasanga abahungu batatu, Kevin Kade, The Ben, Element, badutayemo "Sikosa", indirimbo yaje koko igatigisa imihanda, dore ko imaze amezi 4 gusa imaze kurebwa na 8,100,000, like 85,000, comment 6,900. Ku mwanya wacu wa mbere twakira Chriss Eazy, DJ Phil Peter ndetse na Kevin Kade kabisa. Aba bahungu Chriss Eazy na Kevin Kade ubona ko bakoze cyane, dore ko baduteyemo "Jugumira", miliyoni 10, likes 67,000, comment 3,400. Indirimbo kabisa "Jugumira", ndakeka nta munyarwanda utayizi. Nkushimira kuba wadukurikiranye, tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu twabateguriye. Ciao ciao, Imana ibarinde. Mwari muri kumwe na Ismail Jeje. Ciao ciao, don't miss other video. Ubu nagarutse, ngiye kujya mbatamo utundi tuntu tw'ubwenge gusa.